Uvuga ngo bino bintu njye ntabwo nabyanga. Narabikubwiye. Ntabwo nahama pe. Bivuga. Landlord. Ese umutekano, ubundi nkawe ushinzwe umutekano wawe uko ute kwera? Ibi bintu bimera bite witwa ngo ushinzwe umutekano? Ubu koko nzabuza abantu gukora ibyabo gusa, turabisubiramo. Birakabije bino bintu, ni ibibazo. Kubeshya nta muhimba mwishyuza umutekano. Oya, agomba gukemura ikibazo landlord. Bariya abantu bose baratubangamira pe. Biriya bintu barara bakora bavuza, ntabwo tubishaka. Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo biriya bintu rwose, agomba kugira ikintu abikoraho. Kuko twebwe turabangamiwe. Biriya bintu bibangamira abana bacu pe. Nta kuntu umuntu yaba yishyura inzu ngo arara atanasinziriye. Si ibyo mba mvuga se? Reka dutangire tuganira two mu matsinda Oya, mutugabane. rwose babikemure pe. Mwiriwe neza nanone, mutuze twumvikane neza. Uyu munsi twakoze inama y'umudugudu kubera ibibazo bimwe na bimwe bihari, kugira ngo turebe ko byakemuka. Ibibazo hari ibyo bari bambwiye, ariko namwe hari ibyo mufite muri buze kutubwira. Tugiye kubanza turebe ku kibazo cy'abantu batishyura umutekano, kandi murabizi ko muraryama mugasinzira mwizeye ko ibintu byanyu hanze bimeze neza. Reka umutekano agire ikintu abivugaho, kuko hari abantu nka bangahe numva bambwiye ko batishyura umutekano. Wagira ikintu Baba bivugaho? bahari rwose, baba bahari abantu batishyura umutekano. Ni byo ndi nakubwiye. Tuza ntacyo byose, ndakeka hano n'ubu nicyo cyatuzanye. Twaje gukemura ibibazo biri mu mudugudu. Gusa ikibazo cya Gahire, turetse n'iby'umutekano, ikibazo cya Gahire maze igihe nyumva ko abangamira abaturanyi. Icyo kibazo tugomba kugikemurana, cyangwa Gahire akagira ikintu akivugaho kandi akanabikosora. Ndumva ari icyo ngicyo mudugudu, ndumva ari ibyo ngibyo twaheraho. Ikibazo cya Gahire ariko tukijye mu mizi, kuko bamaze igihe bamundegera ngo abantu ntibakiryama, ntibasinzira. Sinzi ibintu ngo baba barimo we n'umugore we, ubwo barabitubwira. So reka tuze kubaha umwanya. So none abantu bafite icyo kibazo barega Gahire ni bande? Safari ndahari, Safari ndahari. Ngewe mfite ikibazo, bino bintu birandambiye. Vuga buhoro, vuga buhoro kugira ngo mbashe kukumva neza. Njyewe mba ndoga data Gasupari, bino bintu birandambiye madamu. Reka mbivuge, birandambiye bino bintu. Bano bantu birwa badusakuriza ku manywa, nijoro bavuza ibintu, sinzi ibyo baba bari kuvuza. Abana bacu bagiye kubararura. Mudugu, kino kintu kigomba gusubirwamo, cyangwa se landlord wacu bino bintu nawe abivugeho. Bino bintu biraturambiye pe. Murakoze, nitwa Nyiranzage. Rwose ibyo uyu muturanyi agushijeho nibyo, nanjye birandenze. Ahubwo mungira neza, nabahaye préavis, banze kumvira mu nzu. Wumva no kwirirwa bahungabanya umutekano byandambiye. Sinzi ibyo barara bavuze, niba ari ngo ari ukurengura, niba ari ku ruhande mubivuge neza. Ye, ngo niba ari ukurengura, ngo niba ari ibiki. Ubwo rero nanjye mungiriye neza, abayobozi beza, mwanyirukanira aba bantu bakampa inzu yanjye. Murakoze. Ariko ibaze ukuntu baturaza nabi, umuntu ntagisinzira, ni ibibazo. Kuzana indaya ngaho wagira ngo umudugudu bawugeze iwabo. Iki gihugu gifite amategeko. Biratungana. Oya, bigomba gutungana, bigomba bitungane. Nibiba ngombwa banasubire no mu mudugudu, tutazagira ahandi hantu tuzongera kumva ikibazo nk'iki. Muceceke, muceceke, twongere twumvikaneho gatoya. Ko numva uyu mugabo yabaye akasamutwera hano, hari umuntu mwakomeje kugarukaho, uyu mugabo ngo ni Gahire. Ibibazo byo ndabona byabaye byinshi, ubanza aribyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi, ibindi twaba tubiretse. Mu byo ashinjwa ari kubanza kutishyura umutekano, akawubuza abandi. Rwose puzi ko wajya mu amazi baba bari basuka mu ibase. Oya, manze mutuze, mbanze mbasoreze ibyo nari nanditse, mwumve ko ari byo, ubundi tubiganireho. Siko bimeze? Oya, mu Ikindi kibazo nacyo numvishe ni uko barara basakuriza abaturanyi babo, bakabuza n'abana babo amahoro. Rwose pe. Rero murabizi ko muri uyu mudugudu wacu wa Kamashashi, rwose iyo ikibazo kitubangamiye turagikemura kugira ngo tubashe gukomeza kuba Oya, tumeze nibyo, neza. Babikemure aho. Noneho rero mwihangane gatoya, mwihangane tubanze twumvikane. Katubanze duhe uno mugabo Gahire n'umugore we babanze batubwire ku bintu baregwaho, niba babyemera se barababeshyera, ubundi namwe mumbwire nibyo cyangwa barababeshyera. Gahire, ko nta kintu uvuga? Nibagire vuba turakiza hanze none. Nyakubahwa muyobozi, turashimye ko mwaje hano kugira ngo mudukemurire ibibazo byacu. Twebwe nk'uko dutuye muri kino gipangu, turishyura amafaranga y'inzu, tukishyura umuriro, tukishyura amazi, tukishyura n'umutekano, n'amafagitire turayafite. Hama ikindi kintu nashaka kubabwira, aba baturanyi duturanye muri kino gipangu, njye sinzi amatiku baba bafite, bagenda hariya kuvuga ngo ibintu ngo turababuza ngo umutekano, ngo turabatesha umutwe, ngo iki n'iki n'iki. Reba nk'aba bicaye inyuma yanjye, aba bicaye inyuma banje nta n'umwe atarantereta, bose narabanze kuko nikundanira na chéri wanje. Buri gihe turi mu nzu bakaza bakatwinjirira, bagashaka kuza kuduteza umutekano. Ahubwo aba nibo badutesha umutekano, kuko twe turi mu nzu yacu, turayishyura kandi twishyura amafaranga nk'ay'abandi bishyura. Ariko Nimba batadukeneye. Itonde. Umutekano, wowe witonze gake, abanza arangiza ikibazo cye. Mama Nyange, nawe gerageza gutuza. N'abagore bacu turagushinzwa kubatwara. None ndababaza. Nicyo ngicyo Hari nacyo. Uwo mugore wawe uramunsangaho? Si wowe ubivuze se? Uramunsangaho? Si wowe ubivuze. Urambonana nawe? Urabivuze ngo Wowe nibabaduteretse wowe aho. Wihanganye gato, abanza asoze kwisobanura ku Oya. kibazo. Mudugudu, kino kibazo gikemure. Nyakubahwa mudugudu, Abana bacu bagiye ntabwo kwangirika nkeneye kubera kuvugira mu nduru. Nimba banshinje bakavuga, bareke nanjye mvuge niregure. Ku ntego, ku Vuga ibyo kibazo uvuga, vuga ibyo cy'uko uvuga, murara tukumve. musakuza, nicyo dukeneye kumva kugira ngo- Nje nimba sakuza n'umugore wanje kandi mu nzu twishuye. Ese ugira umugore ko mbona abagore benshi uhinduranya uhindura? Uyu Ahubwo nguyu barebe azabasaza. nimba mu nzu Uyu nguyu nta robine irimo, mumurebe, kuko twumva mwirebe. n'ibintu Ese muri by'amazi. mwebwe ari n'umwe musa Ibintu muri by'amazi mwebwe? twumva mu nzu nabyo. Asa nande muri mwe? Ibintu by'amazi tuba twumva mu nzu harimo robine. Nimba abagore banyu batagira amazi, njyewe iwanjye arayafite. Njyewe rero mudugudu, ndabasabye Kurenza urugero. munkureho aba Murekere ayo bantu, magambo. munkureho aba bantu. Dufite abana. Njyewe Mugerageze nishura gukoresha inzu. amagambo yo kwiyubaha. Baza landlord, nishura inzu, nishura amazi, nishura Njye ntabwo umuriro. agiye kuzantwarira umugore. Nimumbabarire, ahubwo munkureho aba bantu, nibo bari kuntesha Sanone. umutekano. Gahire, ko landlord ari kugusohora mu nzu, barakuziza iki? Landlord ntabwo yasohora mu gihe ndamwishyura ku gihe. Navuge nimba ari ukwezi ndamuheranira. Umwanya landlord, gusa nzi ko Niba ari nzi ukwezi neza ko ndamuheranira, nawe bivuge. nshaka kuguha préavis. Kaduha umwanya landlord wawe nawe agira ikindi kintu atubwiraho. Oya, landlord wacu ngenda ndamwizeye, ntabwo bino bintu ntabwo tubishyigikira. Oya. Murakoze. Ngewe icya mbere nubatse inzu arya neza, arongora umugore we neza, mburara inzara inyica n'abana banjye. Ngewe ntabwo ngikeneye kwaba mu mazu yanjye, mungire neza ahubwo mwamunkurira mu nzu. Murakoze. Mugumisha hano. Rwose pe. Ahubwo ni wowe Rwose uzakurikira. Landlord wacu arakoze kabisa. Nk'amashyi. Yego rwose, birakwiye. So none mutekano, ko numva ibibazo byabaye ibibazo, uyu mugabo umutekano arawishyura, ibikorwa rusange arabyitabira, bimeze gute? Uyu mugabo rero ngo ni Gahire, sinzi, ndumva ikintu ashoboye ari icyo cyonyine cyo kuvuza ibintu ntazi. Numvaga bavuga ngo ni ugukubita kuri ka kandi. Ibyo rero ntago hano mu mudugudu ibyo bintu ari byo twashyize imbere. Atitabira ibikorwa bya leta, Abana bawe. atishyura umutekano. Gahire rwose nanjye sinyimukeneye mu mudugudu wanjye. Ntabwo tumukeneye. Rwose Gahire Nahave rwose, nta ibyo ngibyo azajya ahandi, azajye kugwa ahandi. Umutekano aravuga neza, mumuhe, aravuga neza umutekano rwose, umutekano aravuga. Azajye kugwa ahandi. Ntukarye ruswa, ntukarye. Niyo mpamvu twatuye abayobozi. Ntabwo bibaho. None se umugore ndongora si uwanjye? Umugore ni uwanjye. Umugore Se murashaka? Ntabwo dufite abagabo. Gakeya gake biremewe, ariko Mwaretse amatiku. Gahire, Gahire, mureke tugere ku mwanzuro. Jya ubikora gake, jya ubikora gake. Umutekano nawe ntungane, mureke twanzure, mureke twanzure. Ajya abikora gake. Umugore w'abandi urabikora. Jewe ndongora umugore wanje, uzabona ku mugore wiwe azantera amabuye. Ariko se niwe uzi kurongora gusa kurongora abana? Nta bandi bagabo bazi kurongora abana b'abakobwa. Utazankorera ku mugore tugaserera, umbabarire cyane. Ahubwo bababwire. Umbabarire cyane, utazankorera ku mugore tugaserera. Gahire, ntitubikubujije, ariko ujye ubikora gake. Jewe nzabikora, ubabara ababare, uwiyanka yiyanke. Gahire. Umva. Umuyobozi yamaze kubyanzura kandi. Gahire. Nzabikora nawe mudugudu, nawe mutekano, ndakubwira ikintu Mwese kimwe. mwihangane, mwihanganeho gatoya. Mudugudu, ntudutenguhe kabiri. Ihangane. Rero ndumva iki kibazo gikomeje kuba kinini cyane. Ye, nashaka ko tugishyiraho umucyo. Uyu mugabo Gahire, niba atishyura umutekano akaba ari uwa mbere mu kuwuhungabanya, ntabwo yakomeza kutubera mu mudugudu. Ikindi kandi, niba abaturanyi bawe bavuga ko babangamiye, gukora ibyo mukora n'umugore wawe ntabwo mubibujijwe pe, ariko ntimwemerewe kubangamira abandi. Oya, niba mudashoboye kugura sound proof ngo mushyire mu nzu yanyu, icyo cyo murimuka. Kandi nk'uko nyir'inzu yabivuze, akeneye yuko muva mu nzu ye. Niba mutemera kuvamo, tuzitabaza izindi nzego z'umutekano. Uwo niwo mwanzuro njye numva nashyiraho, kuko numva cyabaye kinini ikibazo cyanyu pe. Nta kindi kintu nakirenzaho. Ikintu gihari ni ukuva mu nzu z'abandi. Ntabwo mbyumva, ntabwo ndabyumva, simpava. Ibintu bari kukubwira, bari kukubesha. Njyewe ibintu bari kukubwira, bari kugira ngo mve hano, ariko ntabwo ndahava batazanye, ntabonye préavis yo muri NESA, ntabwo mva hano, kuko nta kintu na kimwe njyewe nabakoze. Mfite inzu yanje, ninjira mu nzu yanje n'umugore wanje, nta muntu arambona mu nzu yiwe. None si ibyo bintu bariko baranshinja n'ibiki? Niba bo badashaka kunyumva, nibugurura amaradiyo cyangwa batse amateleviziyo yabo, bareke kumviriza ibintu bitabareba n'amatiku. Wowe uraryama mu nzu yawe, ukumviriza ibyo mu yindi nzu? Ubu si uko no kubana. Gahire, nta ruvugiro ufite. So rero ubwo umwanzuro uko twafashe nta gihinduka. Gahire, uraza kuva mu nzu y'abandi, ushake indi nzu ahandi. Kandi iki kibazo rero nongera kucyumva, ubwo bizaba ibindi bindi. So ndabona umuyobozi rero yari ahageze. Njye nari mfite inama ngiye kujyamo mu kagari, reka mubasigane. Ubwo niba hari ibindi bibazo tutakemuye, ndakeka muri buze kubimubwira. Kandi mwakoze kwitabira inama y'uyu munsi. Mumeze mute? Turaho neza, tumeze neza abayobozi twitoreye. Amakuru y'iminsi? Leta. Mwese hashize igihe twaraburanye cyane. Ariko ntacyo gihe. Ikibazo ni icya Gahire. Gahire niwe watuzengereje. Ese Gahina, n'ubu uracyari ikibazo mu baturage?